kagabo ibyo gakora ni nako kareshe bibe n'ukuntu kareshe aka kagabo kavuze menshi kandi katanansumba ariko aka kagabo murebe ukuntu aresha nk'inyundo mundebere ukuntu uri muremure wagira ngo ni wowe ugwisha imvura ariko n'ukuri tuvugishije ukuri imbesire ntabwo yari insumba bose imana igukubise inkoni bituba urukuri ubuse njye nari ndeshuku nturebe se ko tanansumba mbwire tasari bintu wajye ukaba mugufi